gukira igita utabikunda ngutera imeta sha ndushira gutereta bigona bimafaya mu budita oh darling zakoresha isinza koresha ifi tell me what you see fata nagaki wowe roki oh darling yeah bese mbese kaza saza kamara Ah baby, nishimye penda nyuzwe bya hatari ubu tutakumva. Bitewe n'ukuntu byanguye kubona kugutereta kugira ngo nzakubone ubi anahanon web. Amen. Nishimye kandi nzajya ku mitima cyane. Anonon ndanyuzwe pepe. Bimwe ukuntu wumva kabisa ko bimwe umutima kabisa tapesi. Nyine baby urabizi nyine kwizera abasore ku iki gihe nyine biragoye ntabwo nyine byari biti biza ako kanya mfite mwizera namwe muri iyi si wenda ariko nubwo nakugoye ariko igihe ukwezi tumaranye wishimye birarenze thank you Sashire kuba ndi umukene kuko ni icyaha bebe nyumva basi yangane nubwo maze igihe ufata ko nkubeshya kuri ishuro si nkubeshya zibaho se nyine abagabo baravuga nawe akabundi ukavuga ngo kuba ndi umukene ni ikosa ni ikosa nyine ni ikosa yego ni ikosa umurebye guca amabu ubu si uza kuba ufite amafaranga mba nirwa nifuza iby'abandi bagore bafite maze iminsi ngo zitriviya hano y'akazi bambwiye ko baramo igisubizo uyu munsi ubundi njye tubana nari nzi ko uri umubosi ariwe uzajya utanga akazi ariko mbona wiriga ubunda bunda uri kivagundura urasamye nta kazi ubwira ubundi ubushaka bakaguhe uyu munsi nurenga nyuma ya ujye unyitimbwa sibyo bebe nyumva umva njye ndarambiwe ndarambiwe n'ukuri tugomba gushaka igisubizo ntabwo tuzahora mu magambo gutya ndabirambiwe pe ariko bigiye guca bicamo ikise ku kazi barampamagaye iyi ni nimero ku kazi mpamagaye wasanga byacemo kuva bampamagaye nyifate ndavuze ngo ntiwitabe iyo telefone ubundi se nibagiye kukubwira ngo mwihangane ngo akazi ngo mwasabye ngo twagahaye simba ibeshye si yitabe yitabe si umbone kandi wasanga bari bagiye kumbwira ko akazi kabonetse Nabyanze. Nabyanze. Ariko wasanga byaciyemo. Ndavuze ngo ntiwitabe. Alo? Yego boss. Yakunze. None ubwo akazi ni ryari? Kuwa mbere. Nzaba nahageze.
Sam urakoze mugira umunsi mwiza. Bagurupa umuhobere na shoferi aragize wanjye kugira ngo agucyure. Bibi, nawe urakaze. Se simaze kuguhobera. Akanya isi ubikumbura. Cyane rwose. Ariko natangiye no kubura umwuka. Mwari ndasitamuhobera. Ok. Ngaho haguruka amahobere. Yeah, thank you. Thank you. Chimu akazi kabonetse rwose ni kuwa mbere. Felicitations rero uzagira akazi keza. Erega sheri uyu munsi nabonye akazi keza. Uziko ari ngiye bugiye kuba keza hogeze ho wantitiwe. Ibyo genda ubibwire nyoko wawe cyangwa ubibwire bashiki bawe. Naho je Christa, ndoto wa BJ nagiye. Sheri. Yes. Finalement bayi wawe. Nizere kuzambera umugabo mwiza ukanyibagiza kiriya kigoye. Humura sheri. Ngwaye ijambo ryanjye. Trust me. Hanyuma se byo nakubwiye gukora warabikoze? Nari mbizi kuri we tubimbaza. Warambyiye. Ninemera kuza kubana nawe nzaze narifungishije.
kugira ngo tutazahita tubyara vuba bikica umunezero wacu cyane rwose ibyo nibyo nagusabye ikindi kandi wowe wari wanasabye ko nakwifungisha imyaka ibiri nahise nifungisha imyaka itanu kuko ntabwo nari nzi igihe nzamarana na kiriya kigabo wawu n'ubundi ikintu cyo gukundira ndusha kureba kuri si byiza se sheri cyane rwose ngaho nimba ibikunze rero soma